ariko akantu kaciye amarenga na hantu niba yarabaza kuvugisha prosperity ako yaisaba oya mati kirangira mati kirangira zenguruka stadio sakomera amashya abafana stadio sakomera amashya aho hantu natangiye gutinyamo none se kutayikinira asotse utarimo kubasezera ngo abakinire bibiri asotse prosperity abaramuhamagaye abaramuhamagaye ngo bagiye kuganira kwa rwatubyaye mu rugo apana byo byo ngo muri hoteli ngo mubiki oya prosperity wabaye president wa Rayon Sport yaragiye aravuga ati ndapariki wawe mu rugo niho turi ubiganiriye prosperity CEO boss wabonye muhire keve muhire keve ya postinze kuri Instagram ashyira ifoto ya prosperity amwemera ayandika ngo boss rwatubyaye yamwanditse ngo ni CEO wayakira biraro aho kuri afite felicitations kuri prosperity Felicitations kuri Rayon yasinyije Abdul rwatubyaye abareye ikintu mbabwira ni kimwe Rayon Sport ntago ikwiriye kwitega rwatubyaye ho umusaruro mu mezi abiri ari imbere ayiramvura nini ku bw'amahirwe amezi abiri ari imbere arimo imikino mike ntago se ningahe si nk'ibiri niba mushapening bamukubite tize abitwa ba Pablo na ba Jamal ariko bafatanye n'abatozo mu majim ho ikindi niko rwatubyaye nakunda imyitozo ntose reguye akora ku bw'amahirwe yakoraga mu buryo ukorohereza ubu kukagoro bashyiramo ka Milk Shake bino minister yavuga ngo abakinyi ngo bagira handi hantu baca rwatubyaye ntaga nk'umusembura atagira umuntu umubeshyera icyabayibereho ni umwitozo Milk Shake niyo yibunda bashyira mu tuntu twinchushye ubwo rabimaze koza muri Chelsea foot na bigarutse ho abari kumwe n'aba indi mirabyo ni muyimbira n'abavandimwe nibwo ariko n'abavandimwe icyuma cinje cyane Indi mirabyo nimara kuyumva nibwo ntanga ijambo ryanjye. Reka tuze tujye ku bandi. Reka tuze twumve rwatubyaye ibyo ya umugende wa Barcelona. Support ngo arekeneye. Karaga mwenyu se. Ritadi ko bitoroshye. Ritadi yishimye. Ritadi n'ubwabera bonye ikintu gikomeye kuva yagira muri Lyon Sport cyane. Uko niko kuri. Ah, asubira nibera. Ariko niwe. Nanjye kuvuga abakongomani bivuga ko. Baruvumba. Eh, baruvumba. Baharya baje hari. Ese ruvumba ikipe ikomeye yakiniye ni iyihe mu buzima? Ayo rwose. Wewe no kwivuruguza muri Afrika. Umuntu yakinye Major League Soccer yakinye Champions League y'Iburayi hori kumugeranya na Ruvumbo. Ari ndekoze rwose. Ari ko nishimye ariko Itadi. Itadi na afta kamwe. Abdul rwatubyaye mu mutegereze w'umusaruro mu kwezi kwa 10. Azaba ukwemeze kose umukinnyi nk'uyu. Champion yongeye gusubukurwa yitegura cyane ko nashaka zaba ari kuri bench. Bamba barire aba ba Crema na ba Burege ya Prince bamba bari basezerere Ethiopia. Kugira ngo bariyo mukuru wa buryo zaba bayoboye muri cyane. Rakomeye natinyo bazo hagiye kuzizi indi mirabyo turagiye ko mukanya gato ahubwo iyo bita ngo bayita ngo iki ehe unfinished business uncompleted business niko Abdul bavuga ngo aje muri Rayon Sport kuko hari ibyo atari yasoje neza ubushize business atashoje Abdul rwatubye nta gikombe cya champion agira muri Rayon ngo ni cyashaka yasinye amasezerano y'imyaka 2 agurwa miliyoni 20 ntabwo nago yabaheje cyangwa ubwo akunda Rayon kanumba azajya hembwa miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda yayifite ku mutima kumva atari menshi ra oya Abdul ikintu cyambere akoreye Rayon Sport nuko ashyizemo inyoroshye urumva ikintu cyambere Abdul akoreye Rayon Sport nuko ikintu gikomeye abakoreye nuko basinyira ibiri Abdul abizi ku mwaka wa mbere atazaba ari Abdul w'ijana ku ijana umwaka wa kabiri arabizi ko ari umwaka Rayon Sport yamugurishamo kuko ngo aracyafite deal ya Shkupi baramubwiye ati genda ubanze ushake forme mu defensero rwa mbere muri iriya champion ya Macedonia barabizi ko nyuma y'imvune hari ibigomba kumugora turamamaze tuze tujye mu yindi Rayon Sport imikoresha imyitozo bimenye imana Bonfils Caleb arimo arashaka ikipe hanze umwe muri bagize staff ya Rayon Sport yararimo ambwira ko ngo bategereje ko uyu muhungu abona ikipe ako nge personally nibigera ku itariki ya 20 y'uko kwezi ni kuvuga mu minsi 10 iri imbere atarabona ikipe gashobora kuzasinyira Rayon Sport nawe. Je personally karebu tuganira yambwiye ko ngo azasinya muri Afrika y'Epfo. Ngo bigenze neza. Kandi byarayoberanye. Ariko yagiye yo rega. Tabizirega neje wundi. Akavanyeje wundi. Kaizer Chiefs biranga. Kahurije wundi kuri stade. Avugana na Super Sport United biranga arataha. Ubwo aracyari marashakisha. Ni negotiation. Harabandi bakinyi babiri rero Rayon Sport igiye kumanuramo b'imyaka aka. Hago se birarenga iminsi ibiri nuko ngo harimo nuri buzirijo nuko ngo hari umwataka witwa Paul Were muri Kenya w'umwataka atero ni wavuba ngirango amaze n'igihe we rwose tumwumva matwi yacu eh nabonye bavuga kuri Wikipedia batubwira ko afite imyaka 28 rikirarenga ari yagabanyijeho mike irarenga
sore wahoze mu ikipe yo mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubugereki kugira ngo abareye umenye uburyo baba bafitiye urukundo ikipe yabo barimo baratubwira ngo ibyo bintu by'amakinyi bagiye kuza mwatu babareye ntimubivuge ngo AS Kigali na Juventus batabyumva ako bashiga batinya Juventus ako Juventus ayo hakintu yaza cyigitinyira na mutabwe yacu uyu mukinyi akinye muri Amazulu 2014 nibwo bwa mbere yarasohotse mu gihugu cya Kenya iwabo yaje kuyivamo aza guca mu yandi ma ikipe yahise ajya mu gihugu cy'Ubugereki yanyuze mu ma ikipe arimo yitwa Caloni yo mu Bugereki mu yo bita Akarnakos yo mu Bugereki mu yo bita Kalamata yo mu Bugereki mu yo bita Kaisar yo mu Bugereki aza ubu ngubu 2020 nibwo yaheruka mu ikipe yitwa Egerao niyo yaheruka gusinyira nayo yo mu Bugereki ariko nyuma yaho yaciye muri Kenya cyo muri Kenya ubwo muri ni muri Leopard cyangwa ni muri Gor Mahia FC eh muri Leopard hanyuma ubwo nande rero witwa Bakari Traore nawe umunyamari wera bugiye mu Rwanda n'uyu munsi n'ijoro ntagirutse akaba ari umwataka w'umunyamari mutoya we ko nawe zembona nawe atari umwataka usanzwe muri andi ngo bamukuye muri championnat yaho abageze ngo ka championnat zigeze sandukanye ubwo we nabo babiri Rayon Sports igomba kongeramo bakaza byongera kuri rwatubye Abdul amaze gusinya ubwo mpamya ko rero wabasigari mu gihe bahita basinya yabari umunyezamu umunyezamu kenewe aha hari ridimbere ya defense naho yari kuvuga imena ko imbere y'umunyezamu hari hari abadefenseri bakomeye nta munyezamu amwihorere ako yagasi egare turane ho mumana ore traore ko ndimo mubura ntagwa mubona byagorana yadusaba kumukora wo bushakashaka iyo yamurangiwe nande rese sima abantu bagacinye bajye basanzwe isoko rya Maria abakinyi benshi bavayo ni ira kuru n'ubundi yabagacinye bazana Indi yazanye ba Diaraya, indi yazanye ba Turebe ko byazakunda ariko icyambere n'abakinnyi bagomba kuza baka tukabarebera mu kibuga. Ya, ngibyo reka. Icyo navuga rayon ubwo APR nk'umukandida ubanza rayon ni yo hisi kurikiraho. Regareka. Rayon Sports ikiye kuri Ice cyane rwose namaze ngiye kwita ariko mbibona. Go. APR niyo ikiri imbere nk'umukandida Ice Kigali yabayigiye Rayon Sports ayise igira imbere. Kubera APR kuri fite squad ikomeye kusha APR ni ifite igikombe ngo turakomeza tubwe tutiyagaruka ku kidefend. APR cyano kuzaza kare ivuyemo Karizazi izahita iba concentré none byikubye ku gikombe. Je? Tara mu gakire nzi ko ari umuntu nawe bemera batinze buriya. Ambwa ati Rayon Sports ikoza kantu. Ati kugura abakinnyi uzi ati ni ibintu byiza kuruta uko wajye kugura abantu utazi. Neza rero. Kwa tubyarazwe. Poro wero arazwe njewe Karebu na mu prefera kuruta abo bombi hari n'urega muri test muri Rayon Sports umunyaka nawe buriya no ntago bireke ukiwe mu test yabimbwiye arambira ati cira birarura abantu nkabo baza muri test uhita unyuza mu tukura ama ino ahubwo si Traore ko mbona yakinye ahantu hose matari yakinye muri Burkina ako no mu Mali ariko yakinye muri Burkina Faso ni namubonye mbona no mu Burkina bibiranyobera yakinye muri Burkina Faso yakinye mu Misiri yakinye muri Turukiya mu yo bita Adana Demir Sport yakinda iyo bita Zimbru Shinzinwa yo mu Bushinwa yakinye muri iyo bita ngo Elazig Sport yo muri Turukiya asubira muri Adana yakinye Demir Sport yakinye muri AR Masur amanga rero masoko oya eh dakanga abantu ngo ubwo ni mwamuvuze baramutwara wagiye atageze aragira ikigo uwo niwe hatari urwande rumwe onana urundi umutaramu twavuze Paul Were rutayizamu yataka Kareba aboneke ntaboneke Kareba oya fe aboneke Kareba niyo mwongeremo bamwongeremo mu Rwanda afite ibyangombwa ese nishaka mutize Kareba yagezemo Rayoni irakurikira pe. Kale kugira ngo utinye yahaye interview yenzaho. Aramubwira ati mujye mwibuka ko ndi umunyarwanda jewe. Fite ibyangombwa. Ako kantu katunye mbitekereza ndabwe se uri kubitwibutsa kubera. Ahubwo ati ikintu najya mu nago byayo. Tubashimire cyane.